amafaranga ahoraho yinjira buri kwezi. Yego murakoze nibyo ashobora kutagira amafaranga yinjiza buri munsi ariko akagira ikigereranyo cyayinjira mu kwezi akagira ikigereranyo cyayinjira mu mwaka. No kuvuga ngo buri ari ya 60 cyangwa 100 uyafashe ukagereranya usanga ushobora kubona nka 80 ku kwezi ukurikiye ukabona 150 ukundi kwezi ukazabona yenda 40 ukundi ukazabona 200. Aho yasize iwabo ntago bishoboye no rugero aho ageze ko yabonye ubushobozi nubwo akora mu rugo ashobora kwiyishyura mitiweli cyangwa se akajya mu cyiciro cy'ubudehe cye bwite ntabwo agenda kwiyandikisha ngo mushe mu cyiciro cye ntabwo byemewe. Ubwo kubera ko ntabwo afite urugo abamo baca inshuro nta nubwo uri muri babandi bafite ubukene bukanyakanya utangiye kuzamuka mu bijyanye no kubona ibyibanze yenda nturatuma. Reka tubifurize ibihe byiza mwe mukomeje gukurikira gahunda za TV ndetse na Radio 1 muri aka tugiye kuganira ku bijyanye n'ibyiciro by'ubudehe bishya birimo gushyirwa mu bikorwa ndetse kuva biteganyijwe ko mu ntangiriro z'umwaka utaha ibyiciro by'ubudehe bizatangira gukoreshwa ariko ubu ngubu icyiciro birimo n'icyo kubishyiramo abaturage bijyanye n'imibereho yabo. Muri studio kumwe nanjye Olivier Ngabirana ariko sindi jyenyine ndi kumwe n'umutumirwa ndi kumwe n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze ni nyina wagaga Claudine tubaye kaza muri ikiganiro. Murakoze cyane. Ngibyo tuvuga ku byiciro by'ubudehe ntitwabara uko muza noneho ku mateka y'ibyiciro kuko iyo tubibonye byagiye bihinduka cyane turabyibuka hari ibyiciro byitwaga abatindi nyakujya abadirigi ibyo bivaho hajyaho ibindi none hajyaho icyiciro 1 2 3 hajyaho ibyiciro by'ibitaga nguruyange ingemwe n'ibindi ibyo byose bigenda bihinduka kugeza amagingo ye. Ubundi tugiye mu mateka y'ibyiciro by'ubudehe iyo mwabishyizeho kugeza amagingo bigamije iki? Murakoze cyane. Ibyiciro by'ubudehe birakomeye cyane kuko bidufasha mu nzego nyinshi z'ubuzima bw'igihugu. Icyambere tuba dufite amakuru y'ingo tukayashingiraho dukora igenamigambi. Amakuru y'ingo mu byiciro ndashaka kuvuga mu bika byose mu buzima bwose bw'igihugu yaba amakuru ku buzima bw'abanyarwanda ku buhinzi amakuru ku bijyanye n'iterambere rya buri rugo ubwo n'ubukungu amakuru ku bijyanye n'imibereho myiza amakuru ku bijyanye n'uburezi abana biga batiga usanga rero ayo makuru yose ari ingenzi ari ingirakamaro mu buzima bwose bw'igihugu bityo akadufasha igenamigambi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri adufasha kugenda tumenya intambwe igihugu gitera muri rusange ariko na buri rugo rutera ku giti cyarwo. Icya gatatu ibyiciro by'ubudehe bidufasha kugira ngo tumenye muri gahunda zo kurengera abatishoboye ni bande bazigenewe. Ahangaha bisobanuke ni gahunda zo kurengera abatishoboye za social protection bitandukanye na service kuko service zo bibari muri rusange abanyarwanda bose ariko ziriya gahunda zo kurengera abatishoboye ziba cyane cyane zigamije gufasha abaturage bakennye cyane ba mikoro make kugira ngo nabo batere imbere bagende biyubaka mu bushobozi. Ikindi rero mu gusoza ibyiciro by'ubudehe bidufasha n'ubundi muri ya makuru anyuranye ajyanye n'imibereho y'ingo. Uvuze ngo bidufasha kureba abaturage inguko zibayeho tukareba ibijyanye n'uburezi n'ibindi. Ibyiciro by'ubudehe bizashingira ku burezi nk'uko byari bisanzwe ko twumvise ko bitazongera kugira ibyo bishingiraho. Uburezi ubuzima pasiporo gusaba inguzanyo izo ni za serivisi abanyarwanda batugaragarije zidakwiye gushingira ku byiciro by'ubudehe kandi koko nuko bimeze. Ibyiciro bishya ubu ngubu tugiye kuzatangira turimo dushishikariza abanyarwanda kuzitabira kugira ngo baduhe amakuru y'ukuri. Ibyo byiciro ntabwo bizashingira cyangwa ntibizahekeshwa niko bakunda kubyita ubwo nkoresheje amagambo akunda gukoreshwa ntabwo bizahekeshwa serivisi. Ubwo rero muri izo serivisi harimo nk'icyo cy'uburezi umwana uhabwa inguzanyo yo kugira ngo yige muri kaminuza. Muri serivisi harimo ibijyanye n'ubuzima hakaza n'ibyo bya pasiporo. Ibyo byose ni iby'abanyarwanda bagiye batugaragariza.
kuko urumva abaturage impamvu ibyiciro by'ubudehe bije kubibashyiramo bibi ibibazo ni uko bazi ko ari mu cyiciro iki n'iki aza kubona mituweli, wenda iby'ubuyobozi byo byavuyeho, hari serivisi zindi aba agomba guhabwa bitewe n'icyiciro cy'ubudehe aherereyemo. Izo serivisi zakuweho muri ibyiciro bishya? Serivisi nk'uko nabivugaga tuzitandukanye na gahunda zo kurengera abatishoboye. Nk'icyo muvuze cya mituweli cyangwa se iyo ugiye kwa muganga ufite uburwayi runaka kugira ngo bakwiteho, izo ni serivisi buri munyarwanda wese afitiye uburenganzira, ariko bitandukanye na gahunda zo kurengera abatishoboye. Gahunda zo kurengera abatishoboye ni ziriya twumva yenda za VUP, ni gahunda ziha abaturage b'amikoro make amahirwe yo kubona akazi muri VUP, ni gahunda zijyanye no kugira ngo tubafashe guteza imbere ingo zabo nabo babigizemo uruhare. Izo ntabwo ari serivisi. Hanyuma ibyiciro by'ubudehe dushingiye uko byayemeze mu minsi ishize, hari icyiciro cyari icya mbere, icya kabiri, icya gatatu n'icya kane. Ubu byabaye bitanu uhereye kuri AB kugera kuri E nk'uko twabibonye mubigaragaza mu mushinga wabyo ndetse n'uburyo muri kubishyiramo abaturage. Iki ngiki umuntu atayibaza ko icyiciro cya mbere n'icya kabiri wasaga birimo bakene, ariko ubu ngubu A na B ahubwo nibyo birimo bakire. Kubera iki mwabicuritse? Nta nubwo nabyita ko twabicuritse, ahubwo twabivuguruye nanone dushingiye ku bitekerezo by'abanyarwanda, kuko ibi byiciro dushoje abanyarwanda babivuzeho byinshi. Abanyarwanda, abaturage muri rusange, ariko n'inzego, imiryango itegamiye kuri leta, civil society organizations, ntibagiwe namwe itangazamakuru, mwabivuzeho byinshi. Muratubwira muti ubundi rimwe mu ishuri umunyeshuri wabaye uwa mbere ni umunyeshuri w'umuhanga w'icyitegererezo aho buri wese ashaka kugana. Reka twe gutuma abantu mu bitekerezo byabo icyo bita mindset, twe gutuma abantu bashaka kurwanira kujya mu cyiciro cya mbere, kuko ubundi umubare rimwe wa mbere bivuga ngo aho twese twifuza kugana. Reka uyu munsi noneho twese twifuze kugana muri A, tuve muri D. Ntabwo rero ari ukubicurika, ubwo twabivuguruye dushingiye kuri ibyo bitekerezo. Ikindi ubwo ni ukuvuga ko A ariho harimo abafite ubushobozi buhanitse, tukagenda tumanuka twagera muri D tukahasanga ba bandi bakennye cyane. Ubwo yenda ndaza no kuvuga ku cyiciro cya E nimuza kumpa amahirwe. Nibyo amahirwe urayafite rwose, kuko ikiganiro turacyari mu iriburiro y'ikiganiro, ariko turaza kukinjiramo nyirizina ku buryo uza kurambura izo ngingo zose. Ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina, reka ubanze dusobanure ibyiciro by'ubudehe bishya. Ibyiciro by'ubudehe bishya uko bimeze. A irimo abantu bameze bate, B irimo bameze bate, C na D na E. Noneho kuko twigeze gukora ibiganiro nk'ibi bashyiraho biriya byiciro by'ubushize, abavuga ngo nta kintu bizashingirwaho, nyuma hashingirwaho uburezi, hashingirwaho mituweli, kwishura ibishingwa nabyo byose bigashingira ku byiciro by'ubudehe. Unamara impungenge niba nta kintu bizakoreshwa. Baza dusobanurire ibijyanye n'ibizashingirwaho mu gushyira abaturage mu byiciro by'ubudehe. Murakoze cyane. Icya mbere ni uko mu kanya twari tuvuze icyiciro cya A. A irimo abaturage b'abakire, ni ukuvuga ngo abantu bafite ubushobozi buhanitse rwose, bafite amafaranga binjiza cyangwa se n'ahandi bakura ibibatunga ku buryo bafite ubushobozi buhanitse. Noneho B ibamo abaturage bishoboye, bifashisha, ni ukuvuga ngo arabasha kubona iby'ibanze, yenda ntaratumbagira ariko iby'ibanze arabibona. Icyiciro cya C kirimo imiryango ikennye. Mutese mu bitandukanya mute n'abo haruguru bo muri B. Icyiciro cya C imiryango ikennye ni ukuvuga ngo ifite umutungo ariko udahagije, agasambu gato, yenda mu bijyanye no korora ni ihene imwe, yenda mu bijyanye n'imirimo no kugenda ari nyakabyizi atera ibiraka, ugasanga ziracyari ingo zikennye zikeneye kugira ngo zikomeze ziteze imbere. Icyiciro cya D cyo kirimo abakene bakabije, bivuga ngo itandukanyirizo ryabo n'abo muri C, abakene bakabije ni babandi cyane cyane baca inshuro, nta sambu namba, nta tungo, nta kindi kintu. Amahirwe afite yonyine ni uko ari muzima, afite ubuzima buzima, bityo abasha gukora.
ariko mu by'ukuri nta kintu afite na kimwe kijyanye n'ubutunzi cy'isambu n'ikindi yaheraho. Hanyuma mu cyiciro cya icyo cyiciro cyo ni icyiciro cyihariye, tugisangamo abantu bakuze cyane badafite ubushobozi bwo gukora kubera imyaka y'izabukuru kandi badafite ahandi bakura ibibatunga. Tuhasanga kandi abantu bafite ubumuga bukabije, ni ukuvuga ngo niba ari umuntu ufite ibyago byo kuba ingingo ze zifite ubumuga, ari mu kagare, ntabasha gukora kandi nta handi afite akura ibimutunga, cyangwa se afite uburwayi bwo mu mutwe, birumvikana ntabasha gukora kandi nta n'ahandi afite akura ibimutunga. Iyo gurupe cyangwa se icyo cyiciro ni icyiciro cy'abantu rwose bihariye, ndetse leta yiteguye guherekeza kuko nta n'ahandi bafite bakura ibibatunga. Ni ibyo byiciro uko ari 5, kandi nongere rwose mvuge ko za serivisi mwavuze zitazashingira, ntabwo zizashingira kuri ibyo byiciro. Abantu ntibagire impungenge, ndetse nanaboneraho kuvuga ko ibyiciro abaturage nibamara kwishyira mu byiciro by'ubudehe, tuzashyiraho amabwiriza azasinywa na minisitiri ufite ubutegetsi bw'igihugu mu nshingano ze. Ayo mabwiriza akazasobanura ikoreshwa ry'ibyiciro by'ubudehe. Turaza kureba icyo abaturage babitekerezaho kuri ibyiciro bishya by'ubudehe, aho twagiye tuvugana nabo. Ubwo kuvuga ibyo baraza kudufasha mu kanya. Twibutsa ko ikiganiro namwe aho muri mushobora kugitangaho ibitekerezo, kirimo guhita kuri TV na Radio 1 munyuze kuri 0789 42 no gutanga ibitekerezo mu buryo bwanditse. Iyo nimero kuri WhatsApp ndetse na message zisanzwe 0789 42 Reka ngaruke, ugize neza uti abaturage bazishyira mu byiciro by'ubudehe. Kwishyira mu byiciro by'ubudehe bivuze ko uzagera mu nteko rusange z'abaturage. Yego. Hanyuma ko umuturage amafaranga yinjiza, yaba amafaranga yinjiza kuri konti ye aba ari ibanga. Amafaranga kubahembwa imishahara ikunda kuba ari ibanga. Mu nteko rusange z'abaturage abaturage bazajya berekana kontra z'imishahara yabo ku buryo bamenye ayo mafaranga binjiza. Abantu bazajya berekana banki zabo ku buryo babona amafaranga binjiza. Muzamenya gute umuntu yinjiza amafaranga 600 kuzamura? Muzamenya mute umuntu yinjiza amafaranga yanaje? Ni ikibazo cyiza cyane. Ni naho duhera tubwira abanyarwanda duti nta mpamvu yo guhisha, nta mpamvu yo kubeshya, nta mpamvu, kuko n'ubundi y'amazi meza leta yiteguye kukugezaho izakomeza yakugezeho. Y'amashanyarazi, imihanda, ibyo ni iterambere ry'igihugu tubona, kuko ibyo ntibishingira ku byiciro by'ubudehe. Noneho mu isibo ubundi no mu mudugudu abaturage baba baziranye. Niba ufite akazi, nubwo tutazi ngo uhembwa ngahe, muri ya mibereho yawe ni ibintu biba biboneka. Niba ufite isambu uhinga, ibyo ni ibintu biba biboneka. Niba ufite inka cyangwa n'ubundi bworozi bufatika, ni ibintu biba biboneka. Aha rero turashishikariza abanyarwanda kuvugisha ukuri, ariko n'abaturanyi mu isibo mu mudugudu bagafatikanya kugira ngo kwa kuri kumenyekane. Nta mpamvu rwose yo gutekinika, nta mpamvu yo guhisha, nta mpamvu yo gushaka gusa naho tugenda duhindura amakuru akubiye mu mibereho y'ingo zacu. Nta mpamvu, kuko ntacyo bihinduraho. Twumve neza akamaro k'ibyiciro by'ubudehe, twumve ko bidufasha mu igenamigambi, twumve ko n'ubundi serivisi uyihabwa hadashingiwe ku cyiciro cy'ubudehe. Tunumve ko wa wundi ufite ikibazo cyihariye, afite izabukuru, afite ubumuga bukabije, afite uburwayi bukabije, kandi nta handi afite ibimutunga. Uwo tukumva ko twese nk'uko tubizi leta yiteguye kumuherekeza. Noneho na wa wundi uri mu bukene bukabije ubaho aca inshuro, ntabwo leta ishaka kumusiga inyuma. Uwo ni we urebwa na gahunda zo kurengera abatishoboye, kugira ngo nawe ahabwe amahirwe yo kubona akazi muri VUP, abashe nawe gukorera urugo rwe, yiteza imbere. Icyo rwose niyo ntumbero igihugu cyacu gifite, kugira ngo na wa wundi ukennye cyane agenda azamuka,
turwanya duca burundu icyitwa ubukene bukabije, tunagenda tukomeza kurwanya ubukene ingo zibigizemo uruhare. ubwo ndacyabaza ibyanjye, wenda n'abandi baraza gutanga ibibazo baza kukubaza nk'umuyobozi mukuru wa RUDA. Ikindi kibazo nibaza, mwatekereje ku mibereho y'abatuye mu mujyi n'abatuye mu byaro ko ihabanye iyo mibereho? Kuko niba uvuze ngo icyiciro cya mbere cy'ubudehe kirimo abantu binjiza amafaranga 600 kuzamura, reka dufate ku 600 gusa, umuturage wo mu cyaro winjiza 600 n'ubyinjiza mu mujyi wa Kigali, mwatekereje ko depanse ngo murebe ko ayo basagura atandukanye? Kuko niba umuntu yinjiza amafaranga 600 mu mujyi wa Kigali, ashobora kuba akodesha gira ikibanda agasagura amafaranga 200,000, ni urugero yakoresha 400. hanyuma mu cyaro we ashobora gukoresha 100 gusa, ibindi 500 akabibika. Abo bantu mwabategereje ko bagombye kuba mu cyiciro kimwe? Mu by'ukuri kujya kureba amafaranga umuntu akoresha mu rugo biragoye cyane kugira ngo bishingireho mu bijyanye n'ibyiciro by'ubudehe, kuko burya umuntu akoresha akurikije aho akura, umuntu akoresha akurikije navuga ibyihutirwa yatoranyije priorities, kuko dushobora no kuba duturanye twembi hano ku Kacyiru duhembwa amafaranga amwe, ariko wowe ugahitamo ibitandukanye n'ibyanjye, cyangwa se ukagira abantu mu rugo batandukanye n'abanjye. Ni ukuvuga ngo ugiye kureba ngo uyarakoresha amafaranga ya naya, ni navuga ni nk'umwitozo, cyangwa se yego umwitozo, ndashaka kuvuga exercice cyangwa exercise, ni umwitozo ufite amahurizo menshi. Bituruka ku mubare w'abantu ufite mu rugo, bituruka cyane cyane ku kugena imikoreshereze y'amafaranga yawe, ku buryo ibyo ngibyo ntushobora kubyinjiramo. Ahubwo yenda tuvuga duti niba winjiza 600 gusubira hejuru, ufite amahitamo, ni wowe uhitamo, ufite amahirwe aruta aya wa wundi uri ku 100,000, ufite amahirwe aruta kure aya wa wundi uri ku 40,000. Ni ukuvuga ngo ni wowe wihitiramo uburyo uri bukoresha amafaranga yawe, ariko byibuze ayo mahitamo urayafite. Ikindi buriya mu mujyi ikintu twitayeho ni agaciro k'ubutaka gatandukanye n'ubutaka bwo mu cyaro. Ni ikibazo rugomba kukubaza cyane, kuko iyo uvuze ngo umuntu afite hegitari y'ubutaka mu cyaro, undi ayifite hegitari y'ubutaka hano Kacyiru, agaciro kayo by'ubwabyo harimo ikinyonyi gikomeye cyane, kuko ubutaka bumwe bushobora kuba wenda iyo hegitari mu cyaro ashobora kuyigurisha 1,000,000, ariko hegitari Kacyiru ntabwo iri munsi ya 1,100,000. Ibyo bintu byo mu bijyanye mute? Ibyo butaka byo twabyitayeho, kandi ubutaka mu mujyi no mu cyaro ibyo birazwi, bufite agaciro gatandukanye, twabyitayeho. Urwango ngo wa wundi ufite hegitari imwe mu mujyi rwose aba afite amahirwe akomeye atumbagiye, mu gihe hegitari imwe mu cyaro ni byiza cyane ubuhinga, ariko ntabwo buri hamwe na wa wundi. Ubwo wajya muri ba, uriya wundi akajya muri A wo mu mujyi. Hanyuma havuzwe ikinyuranyo gikomeye hagati y'ibihumbi 600, umuntu uhembwa 600 n'uhembwa miliyari mu cyiciro n'uwinjiza miliyari, reka tubyite kwinjiza, kuko amafaranga ashobora kuyakura ku mushahara cyangwa mu bucuruzi cyangwa ubuhinzi, nk'uko mwabisobanuye bisobanutse neza. Umuntu winjiza 600 n'umuntu winjiza miliyari, mbona bagombye kuba bari mu cyiciro kimwe? Mwabahuje gute ku buryo abantu bajya mu cyiciro kimwe? Icyiciro ntabwo ari ukuvuga ko abantu banganya ubushobozi kuba bari mu cyiciro kimwe, ariko ni nkaho tuvuga ngo uyu murongo barawurenze, ndashaka kuvuga umurongo w'ubushobozi bwo kubona ibitunga urugo. Reka ntange urugero, kuko ba nayo ikunze kugira bene ibyo bibazo. Icyiciro cya ba, niba tuvuga duti umuturage arifashije, abona iby'ibanze. Icyo tureba ni wa wundi ubona iby'ibanze. Hari ushobora kubona byinshi, undi yenda akagira aho agarukira, ariko iby'ibanze barabibona. Noneho wa wundi w'ibihumbi 600 kuzamura kugeza no kuri iyo miliyari uvuga, uretse ko bigoye kubona umuntu winjiza miliyari imwe buri kwezi, ni menshi cyane. Hari abacuruzi bayinjiza cyane rwose bitewe n'ibyo bakora. Ubwo baba batarasora. Iyo ukuyemo imisoro ugakuramo ayo bahemba abakozi n'ibindi,
usanga yenda nete basigaranye, ariko ibyo yenda si byo nshaka kwinjiramo, ahubwo tubaze bimwe mwavugaga mutese abo bantu koko bajye mu cyiciro kimwe. Icyiciro ni ikigaragaza urwego rw'ubushobozi ufite. Ni ukuvuga ngo nubwo yenda 600 yaba make ugereranyije na 5,000,000 na miliyari, ariko ni urwego rw'ubushobozi bwo kuvuga ngo watangiye kubona ibihagije bihanitse. Ni icyo ngicyo, kuko ntabwo ari ukuvuga ngo muri mu cyiciro kimwe murareshya, ntabwo ari icyo ngicyo, ahubwo mu iterambere ry'ubukungu ubwo nk'igihugu gikora igenamigambi tuba twabonye ko uriya muntu rwose yamaze kugera mu bushobozi buhanitse, nawe azakomeza atera imbere, ariko ntabwo ari wa wundi twavuga ngo aracyakeneye kongera gushyirwaho imbaraga kuko yamaze gutera imbere mu buryo buhanitse. Ikindi mwavuze ko ibyiciro by'ubudehe batazongera gushingira kuri mituweli. Hari abantu batishoboye leta isanzwe yishyura mituweli mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri gutyo uko byari bimeze ibyiciro by'ubushize. Hanyuma na mituweli ikagira uko abantu batishyura amafaranga angana, ba 2, 3 kugeza kuri 7. Bivuze ngo n'amafaranga mituweli abaturage bazajya bishyura amafaranga amwe, ntabwo bazongera kuyoba ibyo byiciro byo kumva ngo hari abishyura 7 n'abishyura 3. Yenda nta nubwo navuze mituweli mu buryo bwihariye, navuze muri rusange serivisi ko zitazongera gushingira ku byiciro by'ubudehe. Bibaje kuri mituweli bitewe no ku byiciro by'ubudehe ahanini bikunda kuba kuri mituweli na za buruse niho byabaga, ariko buruse mwamaze kutubwira ko bitazongera gushingirwaho muri kaminuza, mituweli niyo ngezeho. Mituweli nk'uko nabivuze, tuzasohora amabwiriza azashyirwaho umukono na minisitiri ufite ubutegetsi bw'igihugu mu nshingano ze. Ayo mabwiriza ni nayo azadufasha gusobanura neza ikoreshwa ry'ibyiciro by'ubudehe, ariko tunibuke ko uretse cya cyiciro cyihariye cy'abagomba guherekezwa babandi bafite ubumuga bukabije ba tunibuke ko wa muturage wo muri da nubwo ari mu bukene bukabije aba yahawe amahirwe yo gukora muri VUP. Igihe ahawe amahirwe yo gukora muri VUP, ubundi mu by'ukuri yakagombye kubasha kwishyura mituweli, kuko mituweli ni n'ikijyanye no kubungabunga ubuzima bwe. Tunibuke ko ibi byiciro by'ubudehe ubwo ngize amahirwe yo kubivuga byari byanyisobye, birimo ikintu gikomeye cyo kugira ngo dushishikarize abaturage kwigira, tuve mu kintu cyo guhora duteze amaboko akimuhana, tuve mu kintu cyo guhora tuvuga ngo ndabyara leta izanderera, ndicara nirirwe nicaye ahasigaye ntegereza ubufasha bwa leta. Ubu ndetse na bariya abantu bazaba bagenewe gahunda zo kurengera abatishoboye tuzajya dusinyana nabo imihigo, kugira ngo tuvuge ngo niba leta yakuzirikanye ikagena gahunda zo kurengera abatishoboye, ukaba wagize amahirwe yo guhabwa akazi cyangwa ugahabwa itungo, nawe shyiraho akawe, wigire ukoresha rya tungo neza, uribungabunge rye gupfa, ukoresha ya mafaranga wavanye mu kazi muri VUP neza, witeze imbere. Ubwo rero nibyo byose byo kubasha kwishyura mituweli de sante biri muri ya gahunda yo kwiteza imbere. Bivuze ngo nta mafaranga leta izongera gufata ngo irishyura abantu nubwo bari mu cyiciro cy'abakene. Tuzanabisobanura neza muri ayo mabwiriza kugira ngo bizanasobanuke, ariko twumve ko ibi byiciro biri muri gahunda yo kwigira, yo kwikura mu bukene, yo kugira ngo umuntu agire uruhare muri bya bindi nawe byamugenewe. Mise ngira impungenge kureba niba koko abaturage muzabaha imirimo, none amafaranga azavamo bazajya bakorera muri iyo mirimo bari bakwishyura mituweli. Ngize impungenge z'uko abaturage bashobora umubare w'abishyura mituweli ushobora kugabanuka, amafaranga mituweli ntibayishyure. Muzajyamo bayabaha bishyura mituweli cyangwa muzajyamo bakata mu babishyura mituweli? Ibyo wenda tuzakomeza kubinononsora, ni n'igitekerezo muduhaye, ariko tunumve ko mituweli yishyurwa rimwe mu mwaka. Reba nawe 3,000 rimwe mu mwaka ukivuza amezi 12, buriya ni amahirwe akomeye cyane. Ariko hari imiryango bigizwe n'abantu benshi ku buryo kuyabona rimwe ari nk'abantu umuryango w'abantu 10-12 guhita buri 36. Yego, ubwo akenshi yari umuryango ugizwe n'abantu benshi, akenshi ubwo
yenda nabo haba harimo nka batatu bakora, bane bashobora gukora, umugabo umugore niba bariho, hanyuma yenda n'abana batangiye gukura. Ubwo ni ukuvuga ngo haba uko ari benshi ni nako nabo baba bafite amahirwe yo gukora. Ariko tunatangire twumve kiriya leta ihora itubwira cyo kubyara badushoboye kurera, cyo kutumva ngo uzabyara kugeza imbyaro zigushize mu nda, ahasigaye leta irere. Leta iba yashyizeho uburyo bwo kugira ngo abo bana barerwe, ni ukuvuga ngo uburyo bw'amazi, ibikorwa remezo birimo n'amashuri, iba yashyizeho uburyo bwo kuvuza. Ariko nawe nk'umuryango kwigira, gukora, guharanira guteza imbere urugo rwawe ni ikintu gikomeye dushaka ko cyumvikana muri ibi byiciro bishya. Reka noneho tujye hanze ya studio turebe icyo abaturage batekereza kuri ibyiciro bishya by'ubudehe mu bumve, mbere yuko wenda tunasoma ubutumwa bugufi bw'abakurikiye ikiganiro, ibitekerezo no kugenda batanga n'ibyifuzo. Mu kanya gato turakomeza n'iki kiganiro tumugana kujyanye n'ibyiciro by'ubudehe. Muri kuvuga ngo ibyiciro inga yawe ukabunyama bakayibaga uwo munsi, umuntu yabuze ikiro cy'umwana kifu yahingirije ayo 200 ngo arabona bya mutuwera yose muri gucurika ku icyiciro cya mbere, ngo nicyo cy'amafaranga menshi. Icya kabiri nacyo kikaza kuki mwavuze ngo abantu bose bazajya mu cyiciro cya kabiri, ari abo mu cya mbere, ari abo mu cya kane, none mukaba mwabivuze mubicuritse muzamube. Urakorera leta iraguhimba, none mudushyira muri icyo cyiciro. Dore impamvu, nimba umuntu yinjiza 100,000 none yinjiza 60,000, kugushyira mu cyiciro kimwe ntabwo ari kimwe. Kubera ko none se nimba ashobora gukemura ikibazo cy'100,000 unagakemura ikibazo cy'60,000, wumva byahura? Ikindi kibazo kirimo ibyo 60,000 nayo ni amafaranga, n'ibyo 100,000 nayo ni amafaranga make. None se imbugo ushobora kurara ruri 3,000 ku munsi, ariyo wakoreye saa sita n'umugoroba windi ushobora kuba rya 3, n'ubundi ubwo uzasagura iki? Umwana aziga gute nimba bashaka kugushyira mu muntu wishoboye? Winjiza 100,000 ubundi naho aho hantu bafatiye ahantu amafaranga yaba ntacyo yaba amazi, bya bihuye n'ubundi n'ubuzima bwa buri munsi kandi umutarya ngo hajye. Ufatiye ku kuba mfite ihene, intama, nkora ubwo bworozi binjyana nanone mu cyiciro cy'umukozi wa leta. Ntabwo byakunda kuko urebye muri buri muryango hagiye harimo ibibazo bigiye byihariye. Ntabwo kugira ihene n'inka n'intama ari byo byaba igisubizo cy'uko waba ugize ubushobozi bungana n'ukorera salary. Ntabwo byangana kuko urebye umukozi wa leta azahembwa mu kwezi, ariko se uzareba niba mfite ihene cyangwa nkagira intama bivuga ko mu kwezi yabyara. Ubu tuvuge hano sindi n'umuturage waha nyine ndacumbitse nta nzu ngira, ariko ni ukuvuga ngo twageze hano mu gihe cy'ibyiciro, umuyobozi akakureba akavuga ati wowe ucumbitse ukaba ubona amafaranga yo kuriha niba gushyire mu cya gatatu. Nuko twabayeho mwa biriya byiciro. Twari tugiye ku bitekerezo by'abaturage batandukanye. Asoje avuga ngo ni gute umuntu afite ihene kutabyara buri kwezi ngo tumenye amafaranga yinjiza, ibyaha rimwe na rimwe ntinabyara ikaba ingumba ariko ayifite. Abaturage ahundi ntihari abantu bazabigenderamo kuko nibo bazishyira mu byiciro by'ubudehe. Ubushize twarabibonye bishyira mu byiciro by'ubudehe bakavuga bati umuntu ubwo akaraba akaba afite inzu nziza, nubwo atagiye cyayiramo tubona afite inzu nziza, ati uyu muntu ni umukirabyo kujya muri iki cyiciro. Hari ubushishozi bundi bwihariye buzaba mu bitekerezo bizatangwa n'abaturage ku buryo muzavuga muti ibi bitekerezo bitanzwe n'umwimerere twabishingiraho? Murakoze cyane, ngira ngo twakoze n'igerageza naryo riduha amakuru atuma tunononsura uburyo iki gikorwa kizagenda. Ariko iyo umuntu atekereje atyo, nge binanyereka cyangwa se sinange gusa na bagenzi banjye dufatanyije iyi gahunda, bitwereka ko abantu bagitekereza icyiciro nk'ubufasha, nk'umwanya wo kubona uburyo
bakama leta oya kuko niba tuzi ko ibyiciro by'ubudehe mbere na mbere bidufasha igenamigambi bikadufasha kumenya intambwe urugo rugenda rutera bikadufasha kugira amakuru y'ingo mu buzima butandukanye bw'igihugu ubuhinzi uburezi n'ibindi ese byantera ikibazo ki ndi muri ca ntari muri da nk'umuturanyi wanjye ndi muri ba ntari muri a nk'umuturanyi wanjye byantera ikibazo ki ntabwo bikwiye kuntera ikibazo kuko icy'ingenzi ni ya makuru yo kuvuga ngo urugo ruhagaze rutya rufite imibereho y'abakene cyane ubwo ni da cyangwa abakene bakanyakanya ubwo ni ca cyangwa abifashije ubwo ni ba cyangwa abatangiye kugira imibereho ihanitse ayo makuru byantwara iki kuko twibuke ko nta serivisi zizashingira ku byiciro by'ubudehe kandi n'abo leta yiteguye guherekeza ba bandi ni abantu baba bazwi biboneka ko afite uburwayi bukabije cyangwa ubumuga bukabije kandi adafite ahandi akura ibimutunga noneho ikindi abagenerwa gahunda zo guhabwa imirimo muri VUP nabo ni babandi bari mu bukene bukabije ntafite agasambu na kamwe nta tungo nta kindi kintu uretse ya maboko ajya guca inshuro abo rero nabo tukavuga dutereka tubavane mu guca inshuro bakore bateze imbere urugo rwabo babone itungo nk'umuturanyi baturanye bityo ni ukuvuga ngo ntibyakagombye gutuma twibaza ngo ubwo se ngo ari amafaranga 65,000 ni make ni make nibyo kandi turifuza ko nawe uzakomeza ukazamuka ukagera kuri 600 gusubiza hejuru ariko nta kintu bihindura cyo kuvuga ngo hari ugiye gukama leta cyangwa ugiye kugira ute kubera kuri muri kiriya cyiciro cyaho 65,000 biteganyijwe kujya. Reka tugende tureba n'ubutumwa bugufi kuba kuri ikiganiro yatinitwa Ndahimana Eli atubuse banyakabyizi usanga uyu munsi yakoze ejo ntakore bazambarira gute umushahara n'icyiciro abanyakabyizi badafite amafaranga ahoraho yinjira buri kwezi. Yego murakoze nibyo ashobora kutagira amafaranga yinjiza buri munsi ariko akagira ikigereranyo cyayinjira mu kwezi akagira ikigereranyo cyayinjira mu mwaka ni ukuvuga ngo buriya ari ya 60 cyangwa 100 uyafashe ukagereranya usanga ushobora kubona nka 80 ku kwezi ukurikiye ukabona 150 ukundi kwezi ukazabona yenda 40 ukundi ukazabona 200 noneho wafata cya kigereranyo wagabanya ayo mezi 4 cyangwa ubishyize ku mwaka wagabanya amezi 12 ukabona ikigereranyo cyayinjira mu kwezi ariko ushobora no kutabona ikirako uyu munsi ufite agasambu ku ruhande ufite inkoko itera amagi ufite ihene nibyo koko wamugani iyo hene ibyara rimwe mu mezi angahe 6 ariko y'amezi 6 nyuma yayo irongera ikabyara ikagenda yororoka nawe ukagurisha rimwe mu gihembwe cyangwa rimwe mu bihembwe bibiri bityo ni ikigereranyo kandi cyane cyane ikigenderewe ni ukugira ngo tugire ayo makuru ku buzima bw'ingo. Yati mwaramutse mumbarizo mutumirwa ni iki bateganyiriza abantu bashaka icyiciro bundi bushya cyane ko hari abantu batigeze bagira icyiciro n'umunsi n'umwe ngira ngo iki ngiki tukijyanisha n'ikibazo cy'abantu babaga bakiri ingaragu yishoboye ariko ugakomeza kubarizwa kuri se ku mubyeyi we ibyo ugasanga icyiciro cy'ubudehe nicyo barimo gushingiraho cyane umuntu ushaka icyiciro cye wenyine mushingira kugera ku myaka ingahe ku buryo yakivamo yava mu cyiciro cy'ababyeyi. Murakoze cyane mu by'ukuri navuga ko ingo uburyo biteganyijwe ingo zijya mu cyiciro zikurikije uko zibana. Niba wowe Olivier ubana n'ababyeyi bawe ukiri ingaragu ukaba utaha mu rugo kwa papa na mama ubwo uri hamwe na papa na mama mu bijyanye n'ibyo musangiye inkono muhuriye ku nkono ubwo murajya mu cyiciro kimwe ariko niba uri hano ku Kacyiru utuye i Kigali waje gushaka akazi i Kigali iwanyu bari mu karere ka Huye
ubwo iwanyu bafite urugo rwabo muri ibyo byo kuvuga ngo abantu musangiye inkono bari mu karere, bari mu rugo rwabo, bafite icyiciro cyabo. Nawe aho utuye i Kigali either urakodesha cyangwa se ukundi ubayeho, ubwo nawe ufite icyiciro cyawe. Niba uri umwana yenda waje gushaka akazi i Kigali ukaba ukora mu rugo kwa Claudine cyangwa kwa Olivier, ubwo wowe ntabwo uri bujye muri rwa rugo mu cyiciro cyo kwa Claudine cyangwa cyo kwa Olivier, kuko uri umukozi wo mu rugo. Ufite urugo wasize iwanyu mu cyaro cyangwa ufite ababyeyi bawe, ubwo uzajya muri icyo cyiciro. Noneho iyo umuntu ashinze urugo rushya afite ubushobozi, urwo rugero rutanze, umuntu agiye gukora mu rugo ariko aho yasize iwabo ntabwo ubu bishoboye, ni urugero. Aho ageze ko yabonye ubushobozi nubwo akora mu rugo ashobora kwishyura mituweli cyangwa se akajya mu cyiciro cy'ubudehe cye bwite, ntabwo agenda kwiyandikisha ngo amushyire mu cyiciro cye, ntabwo byemewe. ubwo kubera ko ntabwo afite urugo abamo, navuga rujyanye na ba bandi babana, kuko arara muri urwo rugo ari nko kurara ku kazi. Bitandukanye n'umuntu ukora ataha, wikodeshereza, ufite uburyo abayeho, ufite inkono ye. Nicyo kinyuranyo kirimo. Ariko kandi tugira n'abantu tuvuge yenda bazi i Kigali bakaza gukora cyane cyane buriya abayede, abakora akazi k'ubufundi, usanga bafite urugo mu cyaro, yasize akaza gushaka ubuzima, akazi, yabona akazi ugasanga ahantu aba ni nk'agateganyo kugira ngo akore cya kiraka narangiza asubire iwe. Ubwo icyo gihe urumva mu by'ukuri na ya mafaranga yinjiza akenshi ayajyana kuyatungisha rwa rugo yasize, tuvuge mu karere ka Huye cyangwa mu karere ka Gicumbi. Bivuga rero icyo gihe abarirwa kuri urwo rugo. Ubwo ni ukugira ngo twirinde ko hazazamo amakosa menshi mu kugira ingo zidahari. Bitandukanye n'umuntu uvuga ngo ngewe ntuye i Kigali, ndakora, ndikodeshereza, mfite uko mbayeho, mfite inkono yanjye, ntabwo nkibarirwa ku babyeyi banjye. Murumva ko bitandukanye. Hanyuma ari amafaranga yinjira mu rugo, mwabaze ngo 600, ni ukuvuga ngo ni igiteranyo cy'umugabo n'ay'umugore yinjira mu rugo yose. Igiteranyo. Hanyuma ko ari nk'abantu baba barasezeranye ivanguramutungo, badahuje umutungo buri muntu aje ruwe. Yego. Ibyo bihuza gute kujya mu biteranyo? Rwose ni ikibazo cyiza cyane. Burya n'abantu rero basezeranye ivanguramutungo, burya nabo bahurira ku nkono uko bimeze kose. Ni ukuvuga ngo bwa bushobozi bwo kwitunga umunsi ku wundi, kubona ibibatunga, nicyo cyane cyane tureba. Ese aba bantu babasha kubona ibibatunga? Yego. Kuko ubibaza utyo, niyo baba baravanguye umutungo, ntabwo mwagenda ngo ateke inkono ye, undi ateke inkono ye, bahurira kuri ya mafunguro, bahurira ku nkono. Reka turebe ibindi bitekerezo birimo koherezwa. Tubariza umutumirwa ngo koko batekereje neza, bumva amafaranga 65 yatuma umuntu aba mu cyiciro gikurikira abishoboye muri A. Ese nk'abari bo muri primaire bakodesha inzu bakishyura abana ishuri, ko n'imibereho yabo izwi, ubwo bazashyirwa hehe? Murakoze. Arakomeza ati ese serivisi zahabwaga icyiciro cya mbere n'icya kabiri, ibyiciro bishya nibitangira gukurikizwa mu kwa kabiri, zizahita zihagarara cyangwa zizakomeza gukorwa? Murakoze. Yego, murakoze. Ubwo ni ikibazo kuri icyo cya za serivisi zahabwaga abo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri. Yenda kenshi ni nka bimwe by'amafaranga y'ishuri, ibi byamaze no guhagarara, amafaranga y'ishuri ya buruse. Hanyuma ibindi ni ibijyanye yenda no kuvuga ngo kubona pasiporo, kubona inguzanyo, ibyo nabyo bishingira ku bundi bushobozi cyangwa n'ibindi, ntabwo bikijyanishwa n'icyiciro. Hanyuma ibindi ni ibyo tuzasobanura mu mabwiriza azasinywaho na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu.
hanyuma yavuze ati amafaranga 65,000 ubona bikwiye kuba ari icyiciro gikurikira A kuko impamvu barimo kuvuga ibi ngibi bavuga bati niba umuntu yinjiza 600 undi akinjiza miliyoni 2 undi akizisha 3 hagombye kuba harimo A ifite iki no ikagira amasu ibindi byiciro biyirimo bikurikiraho icyo kintu abatekereza batyo murabasobanura ngo iki ubwo nuko tukiri muri ya mitekerereze yo kumva ko hari icyo nzaronka hari icyo nzakamaho leta nimba ngiye mu kindi cyiciro ariko niba twumva ko ari ukugira ngo tugire amakuru y'ingo tunamenye rya terambere intambwe buri mwaka ya buri rugo ariko n'intambwe igihugu gitera muri rusange nitubyumva dutyo ntabwo byadutera ikibazo ko ndi muri kiriya cyiciro kuko icy'ingenzi ni ukuvuga ngo iby'ibanze urabibona ntabwo ukiri muri ba bandi bakeneye cyane baca inshuro nta nubwo uri muri ba bandi bafite ubukene bukanyakanya utangiye kuzamuka mu bijyanye no kubona iby'ibanze yenda nturatumbagira uracyakeneye nawe gukora urugendo ubwo ni nayo mpamvu uzaharanira gukomeza utera imbere ugana muri A ariko ntabwo byakaduteye ikibazo kumva ngo niba mfite mbasha kubona iby'ibanze ndi muri kiriya cyiciro ntibyakaduteye ikibazo kuko n'ubundi nta kindi icyo cyiciro ntabwo icyo cyiciro kizaguhesha serivisi runaka uzabona iyo serivisi kuko n'ubundi ukwiye kuyibona nta kindi hanyuma wavuze ibintu by'amabanki n'inguzanyo ko ibi byiciro by'ubudehe bishya bisa naho hari uburenganzira byambura abaturage batishoboye kandi bikaba byatuma noneho banahera muri icyo cyiciro baherereyemo ndatanga urugero niyo umuntu ahembwa amafaranga 50 ntabwo yemerewe kugana banki bitewe n'icyiciro arimo cy'ubudehe ni umuturage wa leta uwo muturage wo mu cyiciro cya D na C iyo ngiyo ntabwo yemerewe gusohoka igihugu passport ibyo bintu mubona atari kubangamira uburenganzira bw'abo bantu ku buryo nabo gukenera passport ntabwo numva ko byagomye kuba bikenewe umukire gusa n'umukene yayikenera akajya gushaka ubuzima hanze yego murakoze cyane kongera kukigarura ngira ngo kiri mu byo nari navuze ko izo serivisi zitazongera gushingira ku byiciro by'ubudehe niba ukeneye pasiporo ni uburenganzira bwawe nk'umunyarwanda urasohoka utite mu cyiciro urimo kubona pasiporo no gusohoka ni ikindi ariko niba ukeneye pasiporo urayisaba ubwo ni ukuvuga ngo uba ufite n'ubushobozi bwo kuyishyura nicyo bivuga ni ukuvuga ngo no kugira urwo rugendo yenda ugiye i Dubai cyangwa mu gihugu duturanye ubwo nabwo uba ufite ubushobozi bwo kwishyura urwo rugendo ariko pasiporo ntabwo ishingira ku cyiciro cy'ubudehe banki yo burya njye nibajije n'impamvu bavuze ngo ishingira ku cyiciro cy'ubudehe kuko tuzi neza ko iyo banki ijya gutanga inguzanyo hari ibintu byinshi ireba niba ufite ubushobozi bwo kwishyura ireba ingwate ireba amafaranga winjiza ikareba konti yawe muvuma ziriho ibyo byose ntaho bihuriye n'icyiciro cy'ubudehe ahubwo yenda ushobora kutabona inguzanyo kuko banki yakoze isesengura igasanga ntabwo ufite ubushobozi bwo kwishyura bibaza ko twe kubyitiranya hanyuma byagiye bibaho mu byiciro by'ubushize umuntu mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri by'icyo gihe by'abakene atemewe kugurisha acyafite akabanza ashaka kugurisha kugira ngo nawe yiteze imbere mu bundi buryo ugasanga ntiyemerewe kugurisha ubu noneho azaba byemerewe icyo ntabwo ngifiteho amakuru ariko ndanibaza hari ikibazo tujya tugira ubwo yenda gitandukanye n'ibyiciro ariko dukunze kugira ikibazo cy'abantu aba ashaka kugurisha ngo narangiza ajye mu cyiciro cy'abagomba gufashwa na leta ni wa muco mubi wo kuvuga ngo reka ngewe shyira amaboko mu mufuka ne kugira icyo nkora leta izantunga kandi ubwo hagati harabyara ugasanga yenda n'umugabo agurishije ya sambu kera aho babikoraga n'uwo bashakanye atabizi ubu ariko kubera ko uwo bashakanye abisinyaho ntibakibasha kubikora ariko noneho yamara kugurisha ya sambu akajya gushaka umugore ahandi hantu ubwo arongera umubare w'abana atagaburira adashyira mu ishuri atarera uko bikwiye ugasanga ibyo nabyo nka leta yifuza ko abaturage bayo biteza imbere babigizemo uruhare bakoze ibyo bintu biba bigoye mu by'ukuri kubishyigikira
ahubwo mwebwe nk'itangazamakuru mwajya munadufasha gushishikariza abantu kumva ko agomba kugira imyitwarire nkoresheje ijambo ry'amahanga iri responsable. Ni ukuvuga ngo imyitwarire y'umuntu rwose ushyira mu gaciro, wita ku rugo rwe, ushaka kwiteza imbere, ukora. ubwo tunabihuza noneho no gutekereza abaturage uburyo bazaba bishyira mu byiciro by'ubudehe. Hari igihe usanga umusaza agize atya abyara abana baza gutera imbere, ariko we ahari mu cyaro abana ntibamufasha, ariko abaturanyi be bakavuga bati ubwo afite kanaka afite abana bameze gutya na gutya, turumva ko yagombye ko ajya muri iki cyiciro cy'abakene kuko afite abana bamukomokaho bakire. Ibyo ngibyo ntabwo bizongera gushingirwaho, ugasanga rimwe na rimwe abana ntibamufasha ariko abaturanyi be bamufata nk'umuntu w'umukire. Ubundi mu by'ukuri hari itegeko mu Rwanda riteganya ko umwana agomba gufasha umubyeyi we uri mu zabukuru. Iryo tegeko rirahari. Hirya no hino tunabona mu by'ukuri ntacyo abanyarwanda ntabwo bajya bagira ikibazo aho ngaho. Usanga umuntu ufite amahirwe yo kuba afite umubyeyi aramufasha ahenshi. Ni hake cyane wasanga hari umwana ufite ubushobozi ntiyite ku mubyeyi we, ni hake pe. Ahenshi barabafasha, uretse ko biri no mu itegeko. Haramutse rero hari umubyeyi ufite abana bishoboye batamwitaho, ubwo icyo twazakireba, ariko mu by'ukuri ahenshi tubona babafasha kandi babyishimiye, atari no kuvuga gusa ngo nuko biri mu itegeko. Hanyuma rero muri iri gerageza mwasanze bimeze biti, kuko mu cyumweru gishize, mu byumweru nk'abiri bishize mwatangiye gerageza muri abaturage uburyo babayeho, ndakeka ari mu gihugu hose. Iryo gerageza mwasanze rimeze rite? Ni izihe mbogamizi mubona zizaboneka mu gushyira abaturage mu byiciro by'ubudehe? Murakoze cyane. Icya mbere twabonye mu igerageza, twasanze abanyarwanda banyotewe n'ibi byiciro by'ubudehe bishya, barabyitabiriye cyane. Icyo ni ikindi. Hanyuma ukabona rwose bifuza kuza kubigiramo uruhare. Icyo ni ikintu twabonye cyiza cyane. Icya kabiri twabonye ni uko badafite amakuru ahagije ku byiciro by'ubudehe. Ubwo twahise tuvuga duti tugiye kongera ubukangurambaga, abantu basobanukirwe ibyiciro by'ubudehe biteye bite, bigamije iki, ni iki gikwiye gukorwa kugira ngo buri munyarwanda wese yitabire. Icya gatatu twabonye, navuga ko kuri urwo ruhande kitari cyiza, ni uko abanyarwanda hari bamwe na bamwe bacyumva ko ari uburyo bazakoresha ngo bakame leta, ari uburyo bazakoresha kugira ngo bagaragaze ko bakeneye ubufasha. Ibyo ntabwo bikwiye. Mu iterambere tuganamo, mu ntumbero nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora ashishikariza abanyarwanda yo kwigira, reka twumve ko buri muntu wese agomba gushyiraho ake. Ntiwumve ngo ngewe nzicara nirirwe nicaye hanyuma leta igaburira abana banjye, leta intunge. Leta yiteguye gushyiraho gahunda zo kurengera abatishoboye kuri babandi bakennye cyane. Ibyo turabyiteguye, ariko nawe agashyira hake. Ndetse tuzasinyana amasezerano y'imihigo nyuma y'imyaka 2, tuvuge ngo uyu muntu wari mu cyiciro cya da mu myaka 2 ishize twamuhaye akazi muri VUP, twamuhaye situngo, nawe yashyizeho hake kugira ngo yikure mu bukene. Tukiri muri icyo kintu banise graduation, ngo avuye ahangaha hagiye muri iki cyiciro, reka turebe abaturage. Ubusanzwe ibyiciro by'ubudehe byari byo muri 2015 bivuguruwe hafi nyuma y'imyaka 5. Muzongera kubivugura ibyiciro mu gihe runaka, cyangwa umuntu azajya ava mu cyiciro yishyira mu kindi uko bishaka? Ubundi mu by'ukuri tuvugurura dushingiye ku bitekerezo abanyarwanda batugejejeho. Nta gihe runaka, kuko hari n'uburyo bwateganyijweho urugo rushya rushobora kujya mu cyiciro cy'ubudehe. Hari n'uburyo bwateganyijwe aho iyo umuntu yateye imbere nawe ahindurirwa icyiciro, cyangwa se yagize ikibazo runaka, yenda yahuye n'ibiza, imitungo ye irangirika, yasubiye inyuma mu mibereho, ubu nawe birateganyijwe uburyo azagana ubuyobozi bw'umudugudu n'akagari agahindurirwa icyiciro cy'ubudehe.
kuvugurura rero bishingira ku bitekerezo by'abanyarwanda. Igihe muzongera mukatubwira muti ibi byiciro turabikemanga ibi n'ibi, nabwo twavugurura. Ariko ubundi nta nubwo ari ngombwa ibyiciro bije tukabyishyiramo mu ngo hirya no hino mu midugudu aho dutuye, ingo zikishyira mu byiciro by'ubudehe. Ufite urugo rushya akagira uburyo yinjira mu cyiciro cy'ubudehe, uwateye imbere akagira uburyo ahindurirwa, uwahuye n'ibiza akagira uburyo ahindurirwa icyiciro. Nta mpamvu yo guhora tuvugurura, twagendera kuri ibi kereka umunsi byagaragaye ko hari ibikeneye kunozwa. Reka nzi ku bitekerezo abantu barimo kwandika hano, barimo kwandika kuri message. Ati icyizere yaduha ni ikihe ko ibyo avuga ari ukuri, ko n'ibindi byose bavuze gutyo byagenda yarisimbutse. Ati byagera mu bikorwa bigahinduka. Urugero muzi byavuzwe mu kubarura ubutaka birangira tubukodesheje. Ati ni ikihe cyizere wabaha? Ntabwo barimo kunyurwa, bafite impungenge ko ibyiciro by'ubudehe hari ikindi kintu kibyihishe inyuma bizakoreshwa. Yego, ikibyihishe inyuma ni igenamigambi. Ikibyihishe inyuma ni ukureba ya ntambwe buri rugo rutera n'igihugu. Ikibyihishe inyuma kandi ni ukugira ngo gahunda zo kurengera abatishoboye zo zigere ku bo zigenewe, babandi cyane cyane bo mu cyiciro cya D n'icya C. Ni ibyo ngibyo. Ariko namwe ku ruhande burya ngo ukoma urusyo akome n'ingasire, abanyarwanda nibatubwiza ukuri, kuko usanga bahisha amakuru. Icyo nacyo nicyo twabonye mu igerageza. Meya wa Nyaruguru niwe wigeze kubyita kugurizanya, ngo baravuga ngo kugurizanya. Ndakuguriza mpisha amakuru yawe, nawe nibingeraho unguriza uhisha yanjye. Ugasanga bisa naho ari ubufatanye mu kubeshya. Reka tuvugishe ukuri, kuko nta mpamvu yo kubeshya, nta mpamvu yo gutekinika, kuko ibyiciro rwose icyo bigamije ni ikintu kizima, ni igenamigambi, ni iterambere. No kugira ntabwo ari biriya byo kuvuga ngo turakama leta, turategereza buri gihe duhanga amaso leta hagati aho byara abana 10 ishwi. Hanyuma nk'itangazamakuru dukunda kuzenguruka cyane tureba mu byaro uko bimeze, cyane cyane iyo hari serivisi nk'izi cyangwa se gahunda ya leta igiye gushyira abaturage mu byiciro by'ubudehe nk'ibyo. Muri 2015 twarazengurutse, abaturage bakavuga bati banshyize muri iki cyiciro, ariko amakuru twatanze ageze hejuru barahindura. Hari ikihe cyizere cy'uko amakuru azava mu mudugudu, mu nteko rusange y'abaturage mu mudugudu, yagera ku karere ntiyongeye guhindurwa, meya ngo yahindure, bitewe n'uko mu mihigo afite ntabwo ashobora kugaragaza abakene benshi? Hari uburyo buteganyijwe bwo kujurira. Ni ukuvuga ngo utishimiye icyiciro, ubundi mu by'ukuri icyiciro ni wowe uzacyishyiramo ufatanyije n'abaturanyi bawe mu isibo mu mudugudu. Ariko niba utanyuzwe, hari uburyo bwateganyijwe bwo kujurira. Nk'uko natwe leta tutanyuzwe, hari uburyo buteganyijwe bwo kujurira. Utese leta kuki mutanyurwa? Kuko nanone hari abaturage babeshya, akabeshya pe. Ugasanga buri muntu wese, none se tuvuge ubaye uri muzima ukashaka kujya mu cyiciro cya E, cyaba abandi bo mu zabukuru badafite aho bakora ibibatunga, cyangwa bafite ubumuga badafite aho bakora ibibatunga, wumva bikwiye? Icyo gihe natwe turajurira. Niba se uri umuntu ufite isambu cyangwa ufite amatungo ugashaka kujya muri D, tubyumve ko ari babandi baca inshuro, batagira isambu, batagira itungo, batafite ikintu na kimwe. Noneho ugashaka kujya hariya ngo kugira yenda ngo uzakore muri VIP, kandi yenda ufite umurima wawe, ufite itungo, ufite aho wahera ukomeza kwiteza imbere. Murumva nabyo bikwiye? Ni ukuvuga ngo natwe tuzagira uburyo bwo kujurira igihe tubona atari byo, nanone byongere bisubire mu isibo, mu mudugudu, bityo bizamuka ku kagari, kugira ngo buri muntu wese ajye mu cyiciro akwiye kujyamo. Tukiri kuri icyo kintu cyo kujurira, ati nk'ubu nitwa Tuyishime Samuel, mbandike mbabaye cyane, munsobanurire neza, mumumbwirire ansobanurire cyane mbyumve. Nk'ubu nge ni ukuri kose ndi imfubyi, nkaba nta n'ikibanza mfite, nkaba nta n'akazi yewe mfite, ariko nk'ubushize bari banshyize mu cyiciro cya 3. Ubu nabwo mfite impungenge ko bazanshyira mu byo bashaka. Ikibazo, umuntu wamutangiye amakuru nabi yajurira hehe? Kuko urumva bizashyirwa, abaturage bazajya mu nteko rusange bashyira umuntu mu cyiciro cy'ubudehe. Niba ushaka kujurira se ntabwo bazongera gutumira ya nteko,
azajya ajya hehe? Ajya ku kagari, azajya ajya ku mudugudu, ahantu azahita ajya ni hehe uwabangamiwe yego murakoze cyane. Murakoze. Ubundi isibo n'umudugudu kuko bigira n'abayobozi. Ubundi iyo umuntu ari umuyobozi akenshi aba ari inyangamugayo, aba ari umuntu uvugisha ukuri, ushobora no gufasha muri bya biganiro mu isibo mu mudugudu. Igihe abona abaturage bagiye kubeshya, ashobora kugira uburyo ayobora ibiganiro kugira ngo batabeshya. Aho rero niho dukeneye ubufasha bw'izo nzego kugira ngo rwose ngo ukuri kuzagaragare. Ushobora gusanga nk'uyu mwana Tuyishime koko n'imfubyi nta kibanza, ariko afite ubushobozi bwo gukora, yarize, afite ubumenyi ashobora gushingiraho akaba yakora. Ugasanga noneho kujya kurwanira cya cyiciro cy'abaca inshuro bidakwiye, yenda nubwo ataba muri da, yenda akajya muri ca cyangwa muri ba. Kuko nanone ntitwumve ngo ndarwanira hariya kugira ngo hazabe, murakoze, kugira ngo nzabone uko nkama leta. Kandi twumve ko n'ubundi niyo umuntu afite ikibazo runaka bisanzwe bifite uburyo bikemurwa. Inzira zo gukemura ibibazo ntizizaba zivuyeho. Ati mwaramutse neza, turabashimira ku biganiro byiza mutugezaho. Ndabaza umutumirwa, ese mu itangwa ry'amakuru hazakoreshwa hard copy? Ubwo ni uburyo bw'impapuro ashatse kuvuga. Ese ko minisita yavuze ko mu kwa mbere bizaba byasohotse, bizatangira gukorwa ryari? Bazadufashe kuko bamwe mu bayobozi b'uturere n'imirenge uzasanga bashaka ko bagira abaturage abakire kandi mu by'ukuri ari abakene. Murakoze cyane. Ntabwo tuzakoresha hard copy, tuzakoresha ikoranabuhanga. Aho niyo ntumbero y'igihugu cyacu, niho tugeze. Ntabwo twasubira muri analogue, turi muri digital. Ariko igerageza, ikindi byadufashije ni ukugira ngo turebe niba ibyo twateguye mu gukusanya amakuru mu ikoranabuhanga bikora, kugira ngo turebe n'ibyo dukeneye kunoza kurushaho. Ati ese iyi gahunda izakorwa ryari? Vuba aha ngaha tuzabibamenyesha mu mpera y'uku kwezi turimo k'Ugushyingo cyangwa mu ntangiriro z'ukwa 12, ku buryo icyo gihe hazaba inteko hirya no hino mu gihugu, tukabikorera umunsi umwe mu masibo, mu midugudu dutuyemo. Noneho nyuma hakabaho gushyira ya makuru hamwe, raporo ikabikwa neza mu ikoranabuhanga. Noneho hakatangira na ya gahunda yo kugira ngo dutegure n'amabwiriza ya Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu azasobanura uburyo bizakoreshwa, ku buryo ibyo byose duteganya ngo ukwa mbere kuzarangira nabyo byashojwe, mu kwa kabiri tube dufite ibyiciro bishya by'ubudehe. Hanyuma ikindi kibazo mu minota 3 dusigaranye kugira ngo ducunguze ubunyumwete turasa ku ngingo. Hari abaturage bagizweho ingaruka n'ibyiciro by'ubudehe, cyane cyane bagombaga kwiga. Umunyeshuri akajya kwiga akamwemerera inguzanyo, ariko bakavuga bati icyiciro cy'ubudehe cyawe ntigituma tuyiguha, ntuziga kaminuza. Uwo munyeshuri agizweho ingaruka n'icyiciro cy'ubudehe, ntiga kaminuza, afite amanota ariko icyiciro kigatuma atajya kwiga. Ubu ibyo byiciro bikaba byakuwe bitagihuzwa no kwiga, afite uburenganzira ko ajya kwiga nta kibazo. Noneho ubu mu by'ukuri nari nsobanuye mu kanya ko inzira zo gukemura ibibazo uko zisanzwe zihari, uko ibibazo bisanzwe bikemurwa, ntabwo zivuyeho. Ni ukuvuga ngo n'uyu munsi umunyeshuri ukeneye kwiga cyangwa se ufite ikibazo wumva yaravukijwe amahirwe, aba afite aho yanyura kugira ngo ajye kubaza ikibazo cye, arenganurwe niba yararenganye. Numva rero izo nzira zizakomeza. Niba hari abanyeshuri nk'abo ngabo bavukijwe amahirwe yenda kubera icyiciro, bagana inzego zibishinzwe, ikibazo kigasobanuka kandi kigashakirwa umuti. Bivuze ngo uko bimeze, abantu bize mu myaka ishize ariko bakabona amanota ntibabone kujya muri kaminuza bitewe n'ibyiciro by'ubudehe, ubu bafite uburenganzira bakongera bakajya kubaza ubwo bitagikoreshwa ibyiciro by'ubudehe. Ngira ngo nta n'ubwo ubwo burenganzira bwo kubaza no kugeza ikibazo mu nzego zibishinzwe bwigeze buvaho. Ni ukuvuga ngo n'ubundi n'icyo gihe ashoboraga kujya mu nzego zibishinzwe akabaza, ariko n'uyu munsi amarembo arafunguye
kugira ngo ikibazo gikemuke. Ibitekerezo byinshi byose ntabwo twabisoma ngo tubivemo bitewe n'aho amasaha ageze, ahubwo dusoza niki mwabwira abaturage ku mbogamizi mwatubwiye mugenda muhura nazo mu korohereza abantu gutanga amakuru nyayo y'ibyiciro by'ubudehe, niki mwabwira abaturage cyane ko igikorwa cyo gikomeje? Nabwira abanyarwanda mbashimira mbere na mbere ibitekerezo baduhaye, kuko ibi byiciro bishya birashingira ku bitekerezo baduhaye. Icya kabiri nkabashimira uburyo biteguye kwitabira, bashishikariza rwose tuzitabire. Ikindi tuzavugisha ukuri, nta mpamvu yo guhisha amakuru, kuko gahunda y'iterambere ry'igihugu irakomeza uko bisanzwe. Hanyuma mu kuvugisha ukuri tunamenye ko leta yiteguye ko kujyanamo ni ukuvuga ngo gahunda y'iterambere umuturage agizemo uruhare, umuturage agakura amaboko mu mufuka agakora akiteza imbere, nk'uko leta isanzwe imugezaho ibikorwa by'iterambere, cyane cyane ibikorwa remezo, yiteguye kubikora. Noneho na ba bandi bo mu cyiciro gikennye cyane, gahunda zo kurengera abatishoboye nazo zirahari. Arakuze cyane naho duhiniye iki kiganiro twaganira kuri gahunda yo gushyira abaturage mu byiciro by'ubudehe bishya bizatangira n'umwaka utaha, ariko gahunda yo kubashyiramo yo imwigerageza byarakozwe ndetse bizabageza mu kwa mbere nk'uko bivugwa bamaze gushyirwa muri ibi byiciro. Niyo twaganiragaho rero. Reka dushimire cyane umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze, Dr. Nyirabagaba Claudine, turabashimiye. Murakoze cyane. Ni Deje Nyirabagaba Claudine, turabashimiye kwitabira iki kiganiro. Njye ndi Olivier Ngabirano, mugira umunsi mwiza.